Muraho neza nshuti bakunzi ba Shema Duke, nongeye kubasuhuza mbifurije ibihe byiza, nizere ko umeze neza, nizere ko Uwiteka akomeje kubagirira neza. So rero uyu munsi tugiye gukora milkshake ya dragon fruit. So mutege amaso, ni fruit nziza cyane, irafasha ku bintu byinshi ku mubiri. So murebe namwe ntibizere ko iribuze kubabera nziza, muzayigerageze namwe ubwanyu. So guys, nta kindi turi bukenere uretse fruit ya dragon fruit. Dore ngiyi ahangaha nayiciyemo ibipande. Ubundi turi bukenere amata ya yogurt. Ni yogurt, aloe vera yogurt, niyo nkunze ngiye gukoresha ku giti cyanjye, niyo nkunda gukoresha kuko nkunda uburyo icenjinga ifa ine, nkunda uburyo imeze. So ubundi nkoreshe no ubuki. Nakoresheje ndakeka dragon fruits, nakoresheje na niki bitatu bya kane, noneho nkoresha half of cup ya ntuza ya yogurt, ubundi n'ikigo kimwe cy'ubuki. Ubundi turibuze kubimixinga, muri aka kamixa gatoya niturangiza milkshake yacu ibe iri tayari. Icya mbere nakoze nafashe dragon fruit ndishyira muri mixer, ubundi ngiye gusukamo yogurt yacu. Nimara gusukamo yogurt yacu ndibuze kongeramo ubuki, ubundi tubimixe nk'ibisanzwe. Thank you.
So guys, ngiyi milkshake yacu turayirangije, ni gutya imeze, ni nziza cyane, iri very healthy, kayara ifite ibintu byinshi ifasha ku mubiri, cyane cyane ku bantu bashaka kubyibuha. Ya ifite ama calories menshi ndetse yongera amaraso mu mubiri. So a dragon fruit ni nziza cyane. So guys, mukomeze mugire ibihe byiza. Ndibutsa abatara subscribing, go subscribing, go liking, ndetse no go commenting. Please my people, mugerageze mu sharing ama videos yacu kugira ngo agere kure. Bye bye, mugire ibihe byiza, ndabakunda.